Niko kumenya ko Purizi wowe ngo ubutinganyi ni ikintu mukora iki? Ubutinganyi ni ikintu tubabariramo. Gasubiremo ako kantu. Ubutinganyi ni ikintu tubabariramo. Agenda ziba. Mukababazwa n'iki? Tukababazwa n'abantu. Ikindi? Tukangwa n'abantu. Asa nibyo koko mwangwa n'abantu bose? Nta muntu ukunda umutinganyi. Gasubiremo ako kantu. Nta muntu ukunda umutinganyi. None se Matsi, nibyo koko uri umutinganyi, urongorana n'abantu muhuje ibitsina? Njyewe kuba mbikora byarakozwe, naryamanye n'abagabo pe. Ariko kumenya ko Purizi uratinyuka ukora icyo cyaha koko? Narabikoze, simbihakana. Ngo buriya ngo iyo ushaka gukora iki? Buriya ngo iyo ushaka gukira indwara urayirata. Ndeka ndeke kwigira umwere mvuge ngo ntabyo nakoze kuko nzi kuri kamera. Ariko Matsiko, wabeshye wakigoryi ukavuga ko ntabyo wakoze. Man, narabikoze pe. Agenda ziba. Niko kumenya ko Purizi, harya ngo mwe mwabaye iki ko mbona mufite agahinda? Mana yanjye, ntabwo wigereye mu nzu, ntabwo wabibonye ko twababaye nyine. Bamensiye, mutwihanganire, mutubabarire, ntabwo twari twabimenye. Shabura, ndabyanga. Niko mada, wowe utiriwe uca ku ruhande, abahungu bawe bagukoreye ibiki? Barandongoye, baraniga, ndetse mara umwe isaha nasinziye nahumeka ndetse. Ariko se ubundi abo bahungu bawe bakurongoye, ubundi bagira akazi? Ni ikihe kintu bakora? Ngo icyo bakora ni ukurongora nta. Mama, game over. Cyamaye nka data, ubwo se bari kukurongora watabaza kuvuga ngo iki? Navuga nawe ko Mana ni Mana, wambabare, ni Mana. Barangiza? Bakankubita urushyi. Niko mama Dorokasi, kubera iki Irene mu mwanga koko kandi yarafashije abana banyu? Na Irene ntabwo tumwanga kuko yazamuye abana bacu. Ariko? Ariko nagiye mubwira nta bana, uburere ubaha ntabwo ari bwiza. Ntabwo ari bwiza se gute? Uri guha abana uburere butari bwiza kandi bakiri batoya. Ubwo rero? Ubwo rero ntacyo mpfa na Irene, kandi nta muntu wanshuti. Icyo mpfa na Irene ni uko amera abana cano gusa bakava mu maboko ya Irene. Kubera iki se cano ushaka ko iva mu maboko ya Irene? Kuko amaboko ya Irene ntabwo byanguye neza. Ni igiki cyakuguye nabi? Ntabwo Irene yafashaga bari abana. Ni iki se uri kuvuga ko atabafashaga? Barwaraga akaba nijya ujya kubazana ku mashuri. Ikindi? Ntabwo Irene mu mafaranga yabonaga ntacyo yabafashaga. Habe n'icyo yabahaga koko? Nta n'icyo yabahaga rwose. Niba bariya byose yavuze nyine nawe ntiyakwivuga amabi, ariko ni umubeshyi. Ariko mada, uravugisha ukuri kuzuye koko nta cyiza yabakoreye? Nta cyiza yadukoreye, yadukorera ibyiza n'ukuntu yazamuye abana bakazamuka vuba, nta buryo twari mu bwere ngo natandukane n'abana. Dorokasi, mwabanje mukaturirimbira akaririmbo k'ihumure se ku byababayeho. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Oh, ku biki byawe niho wagiriye iki, amarira wazanye ntago ariyo wakoze iki. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Vesiti we niyo watahanyera? Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Dorokasi wowe niyo ra? Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Oh, ku biki byanjye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira. Ariko Bruce Melody, umukobwa wita DJ Crash wirirwa asebya Nyambo, ubu tumwite ngo iki koko? Naho ya mpano wirirwa ku musi wa gege. Guys, nabaga nibereye ku ishuri nta kibazo nifite, ariko kumva uri gusebya Nyambo byo ubu ngiye kukubaga nta kintu. Niko DJ Crash wanshinze, ubwo wowe ntabwo wambara nabi ko ntawe ukuvuga. Niyo naba nambaye nabi mpumura. Nta kibazo. Bururuta wandi wambaye neza unuka. Ese ubundi poroje yo gushaka views usebya Nyambo yatangiye gute, ko nzi ko nta n'umuntu ugukurikira? We nigeze guhura n'umubebi unuka. Oya mwana. Kandi arazi. Wese urujyango yarabimenye ko nuka. Ese ubu ko kuri seriye tukujyanye mu rukiko wabivuga Nyambaranuka n'abantu barabizi? Nta muntu utabizi. Narabimubwiye. Hariko abantu muri abagome, ubu waragiye imbere yati Nyamburanuka koko, gerageza uhindure cyangwa wavugishije indi mvugo? Ntabwo namubwiye ngo uranuka, ariko namubwiye ngo gerageza uhumure, hari abantu bakuntumyeho, namubwiye ko hari abantu bamuntumyeho, ariko banamuntumyeho, hari abantu bamuntumyeho. Niko nyabureka kuvugishwa ngo hari abantu bamugutumyeho ngo umubwire ngo iki? Bamuntumyeho, hari abantu bamuntumyeho, barambwira ati wazamurabuye ko bimeze gutya na gutya. Ariko wenda njye sinapfa kubimenya kubera mba mu cyaro, we mubana mu mujyi, ubu Nyambo kuko aranuka. Ntabwo anuka byo kunuka, nimba ari icyo, sinkizi. Umusitari? Kandi ubwo ni mwiza disi.